buri gwanga n'ibyaryo. Mugire umunsi mwiza, impundu ziburwa n'agamanzi we, aye murakagwi. Nimugire umunsi mwiza, impundu ziburwa n'agamanzi we, aye murakagwi. Murakagwira mugweragwe, nimugire umunsi mwiza, impundu ziburwa n'agamanzi we, aye murakagwira. Nshuti muteze amatwi ikiganiro buri muco buri mu gihugu n'umuco wacyo, twagira ngo tubasobanurire bimwe by'ingenzi mu bikoresho twakoreshaga mu muco wa Kinyarwanda, ari byo tugiye kubaza mugenzi wacu mu Kabashambo, ariwe ubisobanutsemo cyane. Twagira ngo tumutege amatwi agire icyo adusobanurira kuri ibi bintu bijyanye n'ibikoresho bya Kinyarwanda. So rero Sylvia, turakwakiriye, twagira ngo tukubaze igisabo, akamaro k'igisabo. Igisabo se gikora iki mu muco nyarwanda? Urakoze Manzi Frank. Iki gisabo rero, iki gisabo bacundiramo amata, ariko batarayabuganizamo gucunda. Hari icyitwa ikirere, uyashyiramo kabanza akavura, then ukabuganizamo ugacunda. Dufite rero ahangaha icyansi, icyansi babuganizamo inshyushyu. Yego. Inshyushyu ugashyiramo inshyushyu, ariko utarayabuganizamo urabanza ukakitira kugira ngo amata ahumure neza. Ni ukuvuga ngo kwitira no kugira ngo amata ahumure neza. Ukayanywa wumva ahumura neza, akagutera na peti. So iki nicyo cyansi, nicyo kamaro, niko kamaro kacyo, kajyamo amata inshyushyu. Hanyuma se ibi bintu mbona, utu tuntu tuboshye neza rwose, utu two tumara iki? Wadusobanura tukagira icyo tubivugaho. Utu tuntu rero, aka kana abenshi yuko batabizi bakita agapfundikizo, ariko twebwe mu rurimi rwacu rw'inka, uyu ni umuhayiha w'icyansi. Niko kamwe se nako ngako mbona mu gisabo. Uyu nawe ni umuhayiha w'igisabo. Iki ni igisabo gicunda amata akavamo amavuta. Urakoze cyane. Iki nacyo ni icyansi. Noneho rero reka twagira tuti, umuco wacu mu Rwanda tukomeyeho twese, nk'uko Gihanga yawusize niko tuza ukomeza. Buri gwanga n'ibyaryo.